ngira utugeso tumwe na tumwe yari afite. N'icyo gihe aza muri RBA gukora stage, si ngombwa ko uvuga amazina, hari bamwe mu bakozi bagenzi banjye yagiye yiba ibikoresho, umuntu agasiga laptop aho ngaho, ejo akazarekarama akavuga ati nabuze imashini, abantu bikarangira gutyo kuvuga ngo wenda ngo uzayibona, ariko nawe bahungu bageranaga nawe nibo baje kumbwira bati no, turiya muhungu wanyu ni umujura, ati buriya yarayibye, ati nayo ati ntatinya no gukora mu masakoshi y'abagore, kwa kundi uba uri kuganira n'umudamu uzi aho ukuntu batepoza amasakoshi yarangara akarebamo agakoramo akaba yatwara nk'amafaranga ari. Ati ageze urwo rwego yarugezeho, Sam Beka yageze ku rwego rwo kunywa urumogi yararunyoye, bashiki be barabikubwira, gufungwa yarafunze, afungirwa ayo manyanga i Bugande. Nyuma noneho naho nashatse kugira ngo ngenzure byose, mushiki waje kumbwira ati anko, ati Bugande ntabwo ari nko mu Rwanda mukurikiza amategeko 100%, ati Bugande ikintu cyose kiragurwa. Reka mbaramutse hanyuma kandi mbahe ikaze. Ndi kumwe rero na Marcel Rutagarama. Ni ubwa mbere ageze ku Gicaniro TV, ni ubwa mbere abaye umutumirwa wacu. Ndagira rero ngo mumfashe tumuhe ikaze. Marcel Rutagarama, reka tuguhe ikaze ku Gicaniro TV. Murakoze Jide, ndabashimiye ko munyakiriye kuri channel yanyu, kandi channel nakurikiye kenshi, nta n'igihe kinini gishize nyihaye ijwi, ubu iri mu macano nkurikira hafi byibuze buri minsi mike. Murakoze cyane. Yego, Marcel rero Rutagarama, hariho ngira ngo uburyo Samuel Byansi Bekuriya, uburyo yaba yara mu kukubona nk'umuntu w'icyitegererezo, umuntu rwose avuga ati ngewe ko nari mfite anko ukora itangazamakuru, ndetse nyine nk'ibyo ngibyo by'uko yabaga akwideariza, ashyiraho amaposta avuga ati kugira umuntu nkawe mu muryango, ndetse ni ibintu binkurura nanjye mu itangazamakuru. Wowe hari icyo waba waramufashije kugira ngo yegere itangazamakuru ry'umwuga, abe yabona training, abe yabona aho akorera kwimenyereza uwo mwuga? Waba hari icyo wamufashijeho? Ubundi keretse wenda abaye abo twita indashima, ariko ubwabyo kuba deja twari twaramaze kubonana, afite telefone yanjye ngiriye, ndakubwiye ibiganiro yagiye antumiramo kenshi binsaba kwigomwa, ndetse nanjye nkamuha n'ibitekerezo. Ni umwana numvaga afata rwose nk'uwanjye, yewe mvuga nti azagira n'ahantu agera pe. Ahubwo ikibazo kiba mu kwibaza, n'abantu bose bambaza bamuzi wanjye no duhura, uburyo yagiye ahinduka. Ko twatangiranye ngira ngo urakuzi, nakukubwiye tujya gushingura uwo mubyeyi mu Mutara rw'Inkwavu, tunavayo uburyo wabonaga ari umuhungu rwose turi kumwe, ahubwo n'umugambi wo kujya gushakira ubuzima aho ngaho i Burayi hari uwigeze ambwira rwose, nubwo wenda ntari mbikeneye, ntacyo nari gukora kugira ngo bibuze, kubera ko nta yindi support yarakeneye rwose kuri ngewe, iyo kuba ubwabyo yarantume mu biganiro, hajya mbonekera igihe mu cyunamo akambwira ati bambonera
umuntu nakoraho nashakaho ubuhamya bw'ibyakozwe muri 1994 bikomeye. Ndavuga nti se urumva asa naho nibwiye ko asa naho yari yantinye kumwira ati ko nzi ko nawe uri ufite ahantu warokokeye kandi hafite amateka, ahubwo wampaye ubwo buhamya. Cyabaye evidama namutwaye iwacu kuri paruwasa ya Mugina, hari urwibutso ruhari, kugira ngo hari hakiri na bimwe mu bimenyetso bigaragara ko nari nkibuka, n'ubu ndahibuka aho nari nicaye, ndagenda mutemberezayo. Ubuhamya ngira ngo wabutambukije nko ku mateleviziyo nk'abiri, kandi twari twagiye yitwa ko ari televiziyo imwe, ni yari yamuhaye n'ibikoresho ngira ngo n'imodoka. Hanyuma umuhungu twahura n'abantu amupresenta kwa kundi, uyu n'umuhungu wanjye. Noneho abantu bakamubaza se ufite umuhungu ungana gutya? Nibwo ujya rero mu gusobanurira, ariko ubona ari ngombwa ukamubwira uti umwishywa wanjye ni umwana wa mushiki wanjye, ibintu nk'ibyo, nako ni umwana wa mushiki wanjye. Urumva rero yagiye asa naho anyihishamo, ku buryo akora ku buryo nta muvumbura, ngira ngo ni amayeri yakoresheje kugira ngo ibyo yari afite cyangwa ibyo yari amaze kujya akora ntabigarukaho. Ahubwo natangiye kugira impungenge igihe bashiki be bamuhamagara bari i Kampala. Umwe muri bo ngira ngo nuriya mwaganiriye Esther, yarambwiye ati uncle, ati rero Samu yatangiye kugira imyitwarire impangayikishije. Twashyize hamwe amafaranga, umuryango, abari Kampala, abari mu Rwanda, abari n'ahandi, tugira ngo data asazira ahantu hameze neza. None yatangiye inzu arimo arayikuraho amabati. Sibyo birashoboka? Nanjye numvaga bintuguye. Umuntu nta ruhare yagizemo. Hari ukuntu amafamiye ubu ngubu agiye amahirwe ko agifite abantu benshi mu muryango kwa se na nyina, bafite ukuntu basigaye bafite ahantu bahurira bagakora groupe WhatsApp, ngira ngo biramenyerewe ahantu hose. Sinzi n'iwanyu aho ngaho niba bikorwa, ariko hano ndabizi abantu benshi nabe wabo bashobora kuba bari barabikoze, kuko uwo mushiki wa Mundegera ambwiraga ati nta ruhare afite mu kuba twubakira papa, we mu bikomitinze ntabwo arimo. Ati twabikoze kuri ubwumvikane kuri groupe WhatsApp, nta nubwo wabonaga ashaka kubikora yakubwira ko yabyakira. Twari tubizi neza ko niyandika ko azatanga 300,000 twari tumuzi yuko atashobora kuyatanga, ari ukugira ngo agaragare neza. Noneho batungurwa n'ukuntu yazanye umufundi ngo avane asakambura iyo nzu. Ndibwira ko na mushiki wabikubye. Noneho antakiye umuhungu nkajya mpamagara, telefone ntayifate, ngira ngo ashobora kuba yarabicekaga. Kera kabaye nka nyuma y'icyumweru aho twaje guhurira, niba nibuka neza, nkamubwira ese sha ibi bintu umuryango wawe uvuga nibyo urimo urabikora? Nizere ko utabitinyuka. Umusaza agomba gusazira ahantu hazima. Yaje abaherekeje, inkotanyi ziratsinze, zibonye igihugu, munatashe zirabacyuye, mwari impunzi mu gihugu cy'abandi. None kuko wabinkora ukajya kuzana mu muryango waserera nk'izo ngizo? Nizere ko arambwira ngo anko, ibyo nkora jewe muzenza mwubakira inzu irenze iyo barimo kumwubakira. Aturumva barimo bamwubakira inzu ntoya, jewe ndashaka kumwubakira inzu nziza. Bifata gutyo. Gamushiki waho yaje kongera
ambwira ati kandi impamvu nkomeza kugutakambira, ati data aravuma, ngira ngo ahubwo banza ari wo muvumo ari cyo cyavuye ibyarimo ubu ngubu, banza ari umuvumo wa se. Ati turabizi ko data avumana, ati yababaye akakuvuma biragukurikirana. Ati rero twizere ko bitazageza ahantu data yababara akagera ku rwego rwo kuba yamuvuma. Ndamubwira nti ni mukobwa wawe, nihangane, ababyeyi ibyo byose bose barabivuga, gusa umuvumo ni wa wundi usanzwe. Nta kirazira guhemukira umubyeyi wawe. Muri za kirazira tugira mu Kinyarwanda, umubyeyi Mariya Yohana niwe wabiririmbye neza. Hari indirimbo afite, indinde iba kabiri, hari ndinda dawe na ndinda mwana. Ibyo biramenyerewe, birazwi. Rero umubyeyi ni indakorwaho, warwana ahandi, wakubita abandi, wasuzugura abandi, ariko umubyeyi wakubyaye gutyo ntabwo bibaho. Nizere ko ibyo bamuvugaho atatinyuka kubikora. Sibwo bukeye yarabikoze, arabikora, ibintu tubimenya byararangiye. Ubwo abatekera umutwe ko azazana umufundi wo kuza kubaka inzu nziza nini, kandi niyo ngiyo bambwiye. Umushiki we yanyeretse amafoto, yari inzu nziza igaragara yo mu cyaro. Urumva mu cyaro hari izi nzu z'ibisenge birebire zizamuwe hejuru, hari biterwa n'agacaraho. Aho ngenda henshi bazita, bafite ukuntu bazita, hari bazita ngo ni umumanuranyoni, kuko nta nyoni, kubera ukuntu ziba zizamuye hejuru ari igisenge, hari inyoni hari ahantu itahagarara, kandi birumvikana. Umuhungu namubaza akambwira ati no, atanko barimo barati n'amatiku y'abakobwa barimo barambishya, ntabwo ibyo bintu nabikora. Wumva ibyo tubirengejeho, haba hakubiseho ikintu cyo kujya mu bukwe, kwitegura ubukwe. Yari amaze iminsi mike anyeretse fiancé, jewe nshiraho ndavivura, numva uretse no kurebera inyuma, ariko umugeni wawe mukazana uko mubona, ndebeye inyuma ukuntu twaganiriye, akanya gato twaganiriye, wasangiye gafanta nk'iminota 20-30, nta magambo abiri wo mukazana yigeze avuga rwose. Ubonaga ari umwana w'umunyarwandakazi utuje neza, umeze neza. Ahubwo nkibaza ko habayeho gutangira gukeka Samu ko adameze neza, uyu mwana ntabwo azahura n'akaga. Effectivement, ibyo natekerezaga wasanga nibyo uyu mwana w'umukobwa witwa umugore we ashobora kuba arimo kuviva ubu ngubu atazi iyo byabaye. Ndakeka ko atakibasha kumukontorora aho bari. Sinzi igihugu barimo, nta telefone ye mfite ngo namuhamagara ngo mubwire ngo ibyo urimo ni ibiki. Mu by'ukuri si iki kintu nabonaga yakagombye kwitura Inkotanyi. Umwana yavukiye mu mahanga, avuka nyuma nyina ari impunzi, nk'abandi babyeyi bose bari barahungiye mu bihugu bitandukanye, Uganda, Burundi n'ahandi muri aka karere. Ise we nabikubwiye ko ari umunya-Uganda, yakunze umugore we, yari amaze gutaha. Ati rero nubwo utashye iwanyu mu Rwanda, nanjye ndahitamo kugukurikira. Niko kuntu Muzehe Byansi yaje yisanze mu Mutara. Ngira ngo ku kibazo warumbajije ntarinze kukirondogoreramo, ni uko nguko, ntabwo yigeze nk'umwanya wo kugira ngo twicarane imubwire ntabwo ari ibingibi wagombye kuba kwitura Inkotanyi. Ntabwo ari ibingibi rwose. Ntabwo uzi icyo zagukoreye, urakizi. Niba nyunkurikira, ntabwo ari uwagombye kujya kwicarana na Rusesabagina ngo barebe ukuntu ngo bige ukuntu bakuraho leta y'u Rwanda, ajye mu bantu batuka
igihugu ntabwo ari iyo myitwarire rwose. Jorogrete mu muryango turamwemera, ni umwana wacu, ariko umurongo yahisemo, nongere mbisubiremo nk'uko na mushiki we yabisubiyemo, ntabwo turi kumwe nawe. Anadukundiye agaca bugufi, baganira tukareba ukuntu twamubwira tuti, tukaganira nawe, just kumuganiriza, tukaba twagira amahirwe, tukaba twabona ahindutse, atubwira ati ndahindutse, yewe ngiye gutangira kuza i Kigali, ndanabakumbuye. Twamwakira rwose, akaza rwose, bakagaruka mu muryango, twaganira rwose. Numva aricyo nagusubiza kuko warumbaje mbabwira uti twigeze muganira, ntabwo yigeze aduha umwanya. Mu by'ukuri twabibonye gutyo, ariko n'agahinda birababaje, nta kundi. Mu by'ukuri birababaje kubona umuvandimwe wawe ari mu bagizi ba nabi, bakugiriye nabi, ari mu bantu leta ivuga ko na ejo bundi minisitiri wa Minubumwe yagarutse kuri Ingabire Victoire, avuga ya Parmehutu, atanga n'ingero kuri nyina ko yacishije nyina, yaramutorokesheje, kandi yarakatiwe ko Butamwa aho yakoraga muri centre de santé, yajyaga akubita impinja ku nkuta. None rero kubona umuntu wawe ari muri abo bantu bari muri ibyo ngibyo, birakubabaza. Uhita uvuga umugaya, twaramugaye, twakora mu by'ukuri. Ariko nongere mubwire niba aramutse azakurikira ikiganiro cyangwa akaba agikurikiye, umuryango turacyahari, twakwicara, yampamagara, telefone yanjye ntiravaho, ndacyari yayindi, cyangwa se agaca mu gikari akambwira ati yanko narakosheje, sinkeneye no kumenya impamvu rwose. Byaba ngombwa nkaba namusabira imbabazi bashiki be n'abandi bene wabo bari mu Mutara, bakaba rwose, kuko nyina na se ntibakiriho, baritahiye. Nizera ko tutabura ukuntu no kugenda, ntabwo ntacyo yari yabuze, nuko ntawamenya uburyo yahindutse. Usibye ko hari ibintu bamwe muri bagenzi be biganaga, utugeso tumwe na tumwe yari afite. Nicyo gihe aza muri RBA gukora stage, si ngombwa ko uvuga amazina, hari bamwe mu bakozi bagenzi banjye yagiye yiba ibikoresho, umuntu agasiga laptop aho ngaho, ejo akazarekarama, akavuga ati nabuze imashini, abantu bikarangira gutyo, kuvuga ngo wenda ngo uzayibona. Ariko nawe bahungu bageranaga nawe nibo baje kumbwira bati no, turiya muhungu wanyu ni umujura, ati buriya yarayibye, ati nayo ati ntatinya no gukora mu masakoshi y'abagore, kwa kundi uba uri kuganira n'umudamu, uzi aho ukuntu batepoza amasakoshi, yarangara akarebamo, agakoramo, akaba yatwara nk'amafaranga arimo. Ati ageze urwo rwego yarugezeho, Sam Beka yageze ku rwego rwo kunywa urumogi yararunyoye. Bashiki be barabikubwira, gufungwa, yarafunze, afungirwa ayo manyanga i Bugande. Nyuma noneho naho nashatse kugira ngo ngenzure byose, mushiki waje kumbwira ati anko, ati Bugande ntabwo ari nko mu Rwanda mukurikiza amategeko 100%. Ati Bugande ikintu cyose kiragurwa, ikintu cyose kiragurwa. Ati ntuzatungurwe nuko yakwereka diplome ya lisanse cyangwa se PhD ya Makerere University, kandi atarigeze ahanyura. Nuko rero urumva ni umuntu utagifite igaruriro. Ariko jewe nk'umuntu umuruta, nk'umuntu w'umubyeyi nanjye wabyaye, numva aya ari amahirwe yarabonye y'umuryango, adufashe kandi nawe yifashe, kuko arabyara. Yibuke ko abyara, yibuke ko afite umugore, yibuke ko nawe ejo harimo arakura.
imyaka 40 ayirimo, arimo aranasatira 50 sinzi neza, ariko yibuke ko ejo azagera igihe aho ari ntabwo ari iwabo, ni mu gihugu cy'amahanga, nubwo tutahazi. Ariko niba rwose aramutse akurikiye ikiganiro yararyihaye, uramutse rero unyumva, reka ibyo urimo ureke gukorana na bariya bantu, reke Rusesabagina na Ingabire mujya kwivuruguta ngo Ingabire Day. Ntabwo bariya bantu baraduhekuye, baratwishe, barimo abishe baso wanyu okay. Rero muvandimwe Egide, ndimo ndabona n'iminota igenda twari twahanye, no kugira ngo nongere nkebure Sam Beka Byansi. Ni umwana w'umusore uri shapu, uzi gushabika uko asanzwe ari, ntago ari uwo gukoresha za manifestation aho ngaho i Burayi. Rusesabagina ni umusaza arimo arabyina avamo, ejo nagenda bagenzi abo bangana bamaze gushingurwa benshi, murabazi abo ntagombye kuvuga amazina. Rero Sam, niba unkurikiye, icyo cyongereza cyiza ujya kubigishirizamo mu nama, uburyo ingabo zagucyuye wazihinduye abicanyi, kandi udafite nta bihamya ufite, nta n'ubwo zanabikora, uko nzizi ntacyo zanabikorera. Baragucuka, icyo kintu ni ibishuko tuzi bibaho. Baragukoresha kubera ko uzi icyongereza bo badashobora kuvuga, kubera ko ari wowe mushya baheruka, babona uracyabishyushyemo, uri mutoya, bo bamaze kunanirwa. Ndumva rwose ngana ku musozo, nk'umuryango turongera kuguha andi mahirwe, tukwibutsa ko nyaboneka iwacu mu muryango wacu ntabwo turi abatagoma, ahubwo twebwe turayoboka. Rero reka kunyuranya n'umuryango, reka gutererana abawe. Ababyeyi bawe barakureba aho bari, bashiki bawe barakureba, natwe turakureba turi i Kigali. Uri muto, byara abana, ahubwo uze wiyubake, ntacyo mu Rwanda uzigera uhabura. Byose dufite byinshi, hari n'amasambu yo kwa sogokuru wawe ahari adahingwa, uzaze tuyakwereke uhinge, nta kibazo rwose. Ujya ushyiramo abakozi uhinge nk'uko twese tubikora, uzagira ubuzima bwiza, atari ukugombye guca muri abo bicanyi, muri abo bajenosideri babuze icyo bakora, bakakubona ko uje uri mushya. Wenda hari ikindi kintu nta n'icyo wanabungura gishagiye, uko mbona mereye ku byo wababwiye, bari bashyushye, ngo urabaganiriza. Ubaganiriza iki sa mu by'ukuri? Usibye dore turimo turinjira mu mezi yo kwibohora, wa munsi itariki yo kwibohora twese tuyiziranyeho. Abanyarwanda tuzi ibyakozwe, tuzi ibiguzi, ibitambo by'amaraso y'abana b'Abanyarwanda, amaraso yamenetse kugira ngo babone igihugu. Utahe wowe Sam, utahe. Rero ibyo bintu ntukeke ko aho hantu bazakomeza kugukunda gutyo, barabituza benshi babikoresheje. Rero nawe mwana wa mama, jewe nakugira inama yo gutaha nibinashoboka. Njewe nkwemereye ko ukeneye kuvuga uti natashye ngarutse mu Rwanda, uzace mu gikari unyandikire, cyanko tiwankatishiriza tike ya Rwanda. Nabi baraduhe mu kitwe, turabizi, wowe ntabwo ubizi, ntiwari uhari. Ndikira aho ngaho gukorana n'abajenosideri. Ndetse bwo abantu banumva neza ko urimo usa n'umubwira uti garuka iwanyu mu gihugu cyawe. Ikindi kandi nta wanga uhaha agahahira mu mahanga, ntacyo bitwaye. Ko kwimena inda nicyo wakomeje gutindaho, uvuga uti nta kamaro ko kwimena inda mwana wanjye, uti nta kamaro
ko kumvira abo ngabo bafite indonke yabo, bafite objectif zabo, bafite gahunda zabo, akazigushyiramo utazizi. barimo bo baranangiza n'imibereho yabo ntako imeze, kandi icyo atarimo kumva ni nabo baduhekuye. aho ngaho hari umumajoro n'ubu ngubu ukiri mu nkiko wamaze umuryango wacu, urebye umuryango mugari kugeza kwa sekuru. Niba yarabizi, niba yabizirikanaga, yagombye kureka nawe niba ushobora gukurikiraho nyuma. Urumva bo bakeneye umuntu muto bakoresha w'amaraso mashya. We rwose Samu, abo bantu nibo batugiriye nabi. Mpaye umwanya nazicara nkabikwereka kuntu watannye. Rero waratannye, garuka mu murongo nyawo. Uretse n'igihugu kuba atari ibingibi cyari kiteze kuzajya ikorera nk'abantu bakurwaniye kugira ngo ugaruke mu gihugu iwanyu, wabagaho nk'impunzi. None ubu urifata bagufasha, barashaje, barabura iminsi n'iminsi. Ngira ngo Egide rero mu gusoza, niba nta kindi kibazo cya nyuma wumva wambaza, njyewe ndarangiriza aha ngaha. Ngira ngo ngushimire ko wantumiye ku Gicaniro TV. Ni channel urikira cyane. N'ubu rero ndagushimiye ko twaganiriye, umpaye umwanya wo kuganira, kandi tukaganira ku muvandimwe. Kuba wampaye amahirwe yo kugira ngo mubwire nuko nawe umuzi, nta kindi kintu kindi kibiri inyuma. Nshimye ko wampaye umwanya, tutari tuziranye, ubwo bwa mbere tubonanye, abantu batari babizi babimenye. Ubwo rero ngufata nka mukuru wanjye, twamenyaniye mu nzira. Asigaye iyo ngiyo mukorera, nuramuka nawe umubonye mu amaso ku maso, uzamubwira uti nyokorome, aragukubwira gutaha, aragukangura gutaha. Va mu byo urimo, umubwire utahe i Kigali, yiteguye kukwakira n'amaboko yombi, no binabaye ngombwa ko yagusabira imbabazi mu muryango wose mugari. Murakoze rero, murakagira Imana, ndabashimiye. Marcel Rutagarama, reka natwe tugushimire cyane, kandi dushime inama uhaye, navuga nti umuhungu wawe Samuel Bekabyansi.